tabera sport se ntabwo ari kenshi ariko njya nyikora ugiye ukora ya hanyuma kuba ari uyu munsi ari bwo wayikoze biba rimwe mu mwaka urumva umeze uti icya mbere n'ukwishye urumva imbaraga uba wakoresheje ubwinshi bw'abandi bantu cyangwa imbaraga z'abandi bantu zongera izawe kugira ngo ubashe kugera aho mugiye kuko ntabwo natekereza ko nshobora kuva kuri Stade Amahoro ngo nzenguruke muri rompuwe yo kwa Prime Minister ngo mbashe kongera kugaruka kuri Stade kuba mbikoze rero ndavuga ko mbikuye ku mbaraga z'abantu ubu twavaga mu mujyi iyo ari icyumweru cya siporo tukagera kuri Rwanda Revenue numva narushye ariko kubera ko abantu bari benshi tugenda ubona inyuma yawe hariyo abandi n'imbere hari abandi kumva nyine ufite murare kumva ko atari wowe ukiri inyuma urumva ari nk'izihe nyungu ukuyemo icya mbere tuvuga nk'abanyamakuru tuvuga ngo icya mbere ni amakuru ariko icya kabiri ni siporo icya mbere ni amakuru icya kabiri ni siporo kuko ubuzima bw'umuntu buba burimo ufite indwara ntushobora gukora siporo ingana gutya cyangwa ugenda urugendo rungana gutya usibye ko bikumira no kuba wagira indi ndwara iyo ariyo yose cyane nkanjye w'umudamu cyangwa umugore nakangura abagore bagenzi banjye kwitabira siporo kuko ushobora no kumenya iyo wakoze siporo ushobora kumenya aho utameze neza ushobora kumenya ko hari aho urwaye niba hari ibyo umubiri wananiwe gukora navuga ngo siporo ni ikimenyetso cyiza niwe muganga wa mbere wo gusuzuma uko umubiri w'umuntu uhagaze hanyuma ku izina ryayo urumva ari iki bigusigiye icya mbere kuvuga ngo sinitabiriye siporo byitwa ngo ni amahoro kigali kandi ndi umunyarwanda byaba ari igisebo kuri njye nk'umunyarwandakazi umva rero kuba ari amahoro nanjye ngomba kuba ndi muri abo bagaragaza ko kigali cyangwa nk'u rwanda ari igihugu gifite amahoro ariyo mpamvu ubona abantu bose bari muri siporo kandi nta muntu wakujya muri siporo adafite amahoro murakoze cyane